Akazi kaba Ntabwo ibyo ngibyo. Oya, si wowe. Oya, ariko pe. Oya, akazi kaba urabona amasaha aba yageze. Use wushije ikivi, uzajya umara gutera isuka rimwe ngo Ariko icyo ndagiye. kivi, icyo Ngo kivi ntabwo uzi. ndagiye. Reba amabavu. Uzi Chéri. uriya mushiki umuntu aba ahingamo. Ese Wowe chéri, wagira ngo biba wagiye byoroshye. wumva ko umuntu aba anagukeneye. Ariko reba ubu nkeneye se uretse ngiye mu kazi. Oya, ariko. Ibyo byawe ubuzana by'iyo mishike yawe, mba nahinze, ntako mba ntagize. Ni uguhinga ahantu horoshye byihuse. Urahinga rimwe, ugatera isuka rimwe, ugahita ugenda usa Ni mu uwukoreye kigunda. iki? Ni mu kigunda. Chéri, ni ibintu by'ikigunda Ni mu nawe. kigunda Oya, rwose, dore ibyo ngibyo ntabwo ntabwo ari bisa. mu ntabire nahingaga. Dore inkovu mfite ahangaha ukuntu uko zingana. Nese chéri, buri ubikoze neza Reka, kuko uhinze ngiye mu rimwe ugahita ugenda. Ngiye mu kazi, isaha ziba zageze. Ako si ako kazi gatuma udakora inshingano z'urugo zikameze gate? Heza iryo kote ahubwo, dore Chéri, ndabona bari no ngaho kumpamagara. genda. Bari no Ngaho genda, kumpamagara use rwose. wushije iki? Nakubwiye ngo mba nacyushije, reba inkovu, reba inkovu Nawe mba mfite. biriya bintu uba unkoreye Mba nahinze, ntako mba ntagize. Ntabwo ari sawa rwose, wikosora. Reka nze njye mu kazi. Ngaho genda. Hana yanjye, use kuko uwo mugabo azajya agenda nsige njyenyine, agende nta kintu akoze. Reka nze, ariko reka nze nkwereke. Reka nze ndebe muri ba basore bajye bangurira akantu ko nabonamo basi we nkarira akazi, kuko uriya mugabo aranyishe kabisa, nsigiye. Urabyumva, nawe ndagukumbuye, urabizi. Ngwino yuko, ngwino witinye nese be nyine, ngwino. Chéri, wisuza meze bo, meze neza, ndagukumbuye. Oh. Meze neza. Meze bo. Si kumbwiye ngo washatse umugabo, byagenze gute? Oh, chéri. Arimo? Ntawuhari. Tugire Ijoro fast, risanga. tugire fast, wallahi. Genda, genda. Oya, genda, genda. Ihongoka, ihongoka ibiki, ihongoka ibiki? Uraba utanahinze uko nakubwiye ngo reka genda, genda. Ariko na n'ubu ukiri ahangaha. Ubundi bigize ibiki? Abantu bose ndababwira ngo ngwino uhinge, nkasanga ngo ngisuka ngo yahongotse, yahongotse, nta n'akazi wakoze wowe. Ubundi ndashaka kureba umuntu uzi guhinga, wa wundi uhinga umushyi ugaragara, ariko aba bose baraza bakina bakina, basanza bashyira hariya. Nkwereke. Genda musore akagabo, ndi umuhinzi mwiza. Burya gukora siporo bigira akamaro. Banga kunyishyura ko nigendere. Bigira akamaro, bigira Banga akamaro. kunyishyure Ni nigendere. ukubona uhagaze gusa nta kintu umaze. Reba ko Imana aguhaye ntago wigeze, ni ukuzasiba usibasiba usibasiba, nta bindi wowe ukeneye. Bishatse kuvuga ko utari bumembe nigendere? Uraba utushije ikivi ngo ngende guhemba, nibyo uteze? Ahubwo kuki utaragenda aka kanya se? Kuki utari wagenda? Apfu, kagende bukwirireho. Abantu bose ni ukuza bakinira mu murima w'umuntu, bakina bakina bakina. Njyewe nakubwiye ngo uze usize cyangwa nakubwiye ngo uze uhinge? Wowe se kandi ni karibu, karibu, ntabwo wakunze. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Yego. Bite? Ni byiza. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Yego. Bite byawe? Ni byiza. Bagenzwa n'iki? Nari nje gushaka akazi nyine, bari bambwiye ko hano mushaka umukozi. Akazi, akazi, akazi kose urakazi? Yewe. Njyewe akazi kose rwose mwama rwose, umva, nubwo kabara ko gutwara imodoka, akazi kose ngenda kazi. Uzi guhinga neza? Guhinga? Oya, wikireba guhinga. Guhinga ngiye, umva, guhinga rwose nkakubwiza ukuri, guhinga ngiye ndabizi, ndi number one, urumva? Nubwo wambwira ngo ukama n'umusozi cyangwa se umushike, ngiye n'ishyamba narihinga. Ariko ubundi urumva ngiye buranzi n'ibice byo guhinga, urumva, ngiye ndabanza ngatema, urumva, ngatema nyine, nkajya nigiza ibintu by'ibihuru, namara kubyizaho nkahita mbitwika, namara kubitwika, oya, gutwika ntabwo bikemewe da, namara gutema nkahita ndima, nkarima, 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 namara kurima noneho urumva mpita ntabira. Noneho uzi iyo maze gutabira se, ndasanza, ubundi ngatera, urumva, ngatera, ngatera, sanza, nkigiza, nkigiza, ubundi ngatera. Noneho uzi iyo maze gutera se, buriya ndavomera, namara kuvomera, urumva se bihita binera ubundi. Ibyo byose urabishoboye? Njyewe? Yego. Njyewe rwose ikintu cyitwa no guhinga ndabizi pe. Urabizi neza ibyo byose? Njye ndabizi rwose, mumpaye akazi byo rwose mwamufashije. Sawa, okay, tugende nyine ujye guhinga. Akazi ndakabonye se? Oya, wigira ikibazo, tugende ujye guhinga, sibyo? None se isuka se irakwikiye? Oya, wikibaza ku bintu by'isuka, sorry. Ese ko ufite ubwoba bumeze Nyine ute? Nyine nyine ntabwo bafite pe, mwama akazi nakabonye. Akazi karahari, ahubwo tugende ujye guhinga, sibyo? Guhinga? Eh. Ese nyine mwari kuzana isuka tukagenda tukajya guhinga hariya nyine. Tugende ujye kwifata mu nzu. Ufata isuka? Eh. Nanabika n'igikapu. Unabike n'igikapu, ubundi se uragiye ufite n'igikapu? Nta nubwo ahubwo Turebe iyo- nahingana n'amarinete. Turebe iyo mihingire yawe nawe. Ariko. Sabi iwanjye noneho bagiye hehera genda komangiye. Chéri. Iwanjye. Uraje? Genda komangiye se, wari wagiye? Chéri, nari ndi mu nzu. Ko ndeba se utameze neza, bimeze bite? Oya chéri, meze neza, meze neza. Se chéri, ko ubangutse? Akazi nyine kararangiye, saa sita urabona zitageze. Urabangutse Saa nawe. zirageze, ntabwo wari unkumbuye ariko? Chéri, nari nkumva. Ah, none se? Chéri, nyine hari umukozi nazanye. W'umukobwa? Eh? W'umukobwa. Uyu ni umukozi uzi gukora akazi guhera mu gitondo kugeza nimugoroba. Chéri azi guhinga, witonde. Ariko ntaba ari ka kazi kamwe nagiye umbwira ngo ntabwo nzi kugakora? Nize ko azanye umukozi w'umukobwa uzi koza ibyombo, uzi gukoropa, nizere ko ari uwo nguwo wazanye. Chéri, uraje umurebe nawe. Reka Ni umukozi uzi akazi, ukora mu gitondo kugeza nimugoroba. Reka ndebe uwo mukozi. Guhinga, umushitsi agataha awurangije. Ah, reka ndebe uwo mukozi cyore. Nese kwisweka igikapu uragiye? Nyine. None se ubundi? Uyu niwe mukozi se wavugaga? Akazi karananiye. Karakunaniye se? Kandi yari arimo gushima ngo nguze akazi, nguze akazi. Oya, Wasanga n'ibyombo bitogeje. si byo. Wasanga n'ibyombo bitogeje. Uyu mushike rwose kuwenga ntabwo byoroshye. Wigenda ariko. Ni ikira. Wigenda. Ntabwo se wambwiraga ngo uyu ngo ni umukozi ngo ushoboye akazi? Oya, yewe. Wari urimo umushima ngo aze Oya, akazi. akazi ndagashoboye rwose, boss. Hanyuma? Ariko reka nkubwire ikibazo nyine gihari. Uhinga rimwe isuka ikabiba ifuni. Gute kandi yambwiraga ko ushoboye Oya, akazi? oya chéri, wenda wabona impamvu ari ukubera ko namuhaye amafaranga Gusa makeya n'amafaranga. kandi azi gukora akazi. Reka muhereze basi 100,000, kuko yari namuhaye 50 yonyine. Ugiye kumuha? 100,000, chéri. Ngo angahe? Ako ndagakora.